Nka biriya by'abasangira cyangwa ngo byantuza bya SBR, ijambo n'ibiki byo kubeshya gute? Waba uvuga ngo uri mu ishyamba, ariko mu mbore simbijyamo, nshatse kubijyamo nacukumbura byinshi. Gute waba uri mu ishyamba ukavuga ngo urarwana n'Inkotanyi? Intambara y'abacengezi yararangiye, iki yararangiye, ariko ukaba uri muri Kongo uvuga ngo urarwana n'Inkotanyi, ukica Mudacumura, ukamufotora, ukavuga, ugatangaza propaganda ngo yishwe n'Inkotanyi, ukanamufotora n'akayiko umusaza iwe mu iwe. Ubwo umuntu Inkotanyi yava aho ivi ikagera muri bivouac, muri headquarter kwa shefu wa Roberiyo, shaka ubwo iyo Nkotanyi niyo kwandika mukabikora mwebwe bantu muri bo mu kazu, mukica Mudacumura, mukamufotora, mukohereza Inkotanyi zikivuga imyaka, mukumva ko abantu bose bumva ngo ni Inkotanyi zakwishe, kandi ngo muri kuzirwanya, mukica umugabo nka Mudacumura, mugafata umugabo nka Ruhinda mukamwica, mukavuga ngo muri kurwanya Inkotanyi. Mugafata umugabo nka Ruhinda, Ruhinda ni mikoro, mukamwica mwebwe, mukamwica ku mabwiriza avuye i Kigali, kandi mukavuga ngo muhanganye na Kigali, mu Rwanda na Kigali. Hanyuma mukumva abantu bakasaba ngo Inkotanyi umuntu wese utekereje kugira ibyo akora ku nyungu za rubanda ari mu Rwanda agomba kwicwa, ari no hanze mu ishyamba aho ngaho FDL, muri FDL agomba kwicwa. Mukica umwana w'umusore nka Gavana, agasa nazamuye hejuru y'umwana rwose arahugira he, mukavuga ngo muri kurwana n'Inkotanyi. Mwebwe bo muri MRND, mwebwe bafare, mwishe Mudacumura, mwishe Ruhinda, mwishe Gavana, murarwana n'Inkotanyi zivuye he zo kwanyu? Murarwana gute? Abacu barabamenesha, bagafata umwana, abana banuza ba Omega, bakabishyurira ishuri primaire, secondaire, kaminuza, bakabaha buruse hanze muri specialisation, kaza bakabaha akazi, bakabashyingira, hanyuma Omega agakomeza akarwana na FPR. Ariko ubwo bwenge ubwo ariko mubona mwumva natwe, ariko ubwo Abanyarwanda bose mubona ari injiji kuko bigezaho, mukumva abantu babyemera bati mwese niba nabyaye icyo mba nsigaje ni ukurera, ni ukurera. Niyo wohereje umwana ku ishuri wishyura minerval. Niba Omega yabyaye abana bakishyurirwa ishuri kugeza kuri kaminuza na specialisation, bakajya gukora za maîtrise za PhD hanze, FPR bishyurira, ikabazana ikabashakira akazi keza. Ubu hari uri muri Central Africa narababwiye ukorana na First Lady na Jeannette, bakamushyingira bakamukorera ubukwe. Harya uburambwira icyo bari bubwire Omega ngo nabakorere mu ishyamba atari gukora ari iki? Niba bamubwira ati urica Ruhinda nutamwica uratubona, harya urumva yamuraza? Urica naka, uraduhereza naka, uraduhereza naka, uraduhereza naka. Akamenya abantu mujye mureka kubeshya abantu gusa, mubona ibyo ngibyo abantu bazabibamo kugeza ryari? Kugenda ku magi ni ibiki? Bumva ari ibiki? Abacu ntibabamenesheje, niba ejo muzambwire mbereke. Ntiyamuvanye i Butare se? Ntiyari kuri university Butare? Yatumye yiga se Businge? Yatumye yiga se? Ntiyageze hasi Nyamwasa ati nkujyanye ishyamba. Nabonye hari abababara ngo nongeye kumuvanayo, ntamuvanayo se, ntawe uzavaneyo iwawe. Si uko arusha ikindi abandi, ariko igihe mbishoboye, kandi sinamuvanye wenyine meshero. Ntabwo nikunda, ntabwo ndegoyiste. Natanze 1700 kugira ngo Gida barekure, Kayumba na Jean Paul na Rukundo na Micombero we twavuganye nka gatandatu amakanira, ariko Kayumba, Rukundo, Nayigiziki na Jean Paul Turayishimye bari banze gutanga 6000 by'amadolari ngo barekure abana bose. Moi, j'ai payé 1700, kivuze simvuze umubare, barabareka, barimo n'uwanjye. Kandi nshimira Imana ko n'uyu munsi barokotse. Ariko ku bufatanye byo bya bindi byagira neza wigendere, abantu bari mu ishyamba harimo abantu b'abagabo, ariko harimo n'imbwa, muzajya mubaga kandi ntukave.